अरे भाई, सामने सामने। दादा, दादा, सामने। दादा, सामने। सीधा सामने, दोनों का करेंगे। इधर ही। Mu mutima wa Bollywood, aho inzozi zisohora n'inkuru z'impamo zivuka, hari izina ryihariye ryanyuze mu isi y'ibikorwa na sinema. Iyi ni inkuru ya Tiger Shroff, umukinnyi w'ikirangirire wa Bollywood. Urugendo rwe rukaba rutemera uburemere bw'isi n'amahame yayo. Tiger Shroff, umuhungu w'umukinnyi w'icyamamare Jackie Shroff, yavukiye mu murage wa Bollywood. Ntiyarazwe impano gusa, ahubwo yahawe n'umwuka w'ubutwari wari kuzamufasha mu buzima bwe. Mu iserukiramuco rye rya mbere rya filimi Heropanti, Tiger Shroff yarenze ibyo abantu bari bamwitezeho, akora ibikorwa bye byose by'urukozasoni nta migozi, ashyiraho urwego rushya rw'ibikorwa muri sinema y'Ubuhinde. Kubera ko nyina Ayesha Dutt nawe ari mu bagize Bollywood kandi akaba afite umuryango w'ababyeyi benshi muri sinema, imizi ya Tiger Shroff iri kure cyane mu ruganda. Tugiye kubagezaho ubuzima n'amateka bya Tiger Shroff. Njyewe ugiye kuyabagezaho ndi Mr. Pa, ikaze kuri Baghdad TV. Umwarimu w'umuhanga mu mukino wa Taekwondo ufite umukandara w'umukara wo ku rwego rwa gatanu, Tiger Shroff yiyemeje kurwana si ku karubanda gusa, ahubwo ni igihamya cy'uko ari umuntu uzi kwicyaha no gukunda kurwana. The student every teacher dreams of. He's controlled, focused, and confident, just like a bolt of lightning. Tiger Shroff asangiye umubano ukomeye n'inshuti ze magara Rinzing Denzongpa na Shweta Gautam, bahurijwe hamwe n'urukundo rwabo muri sinema no mu bushuti. Mu kwagura ibyo azi, Tiger Shroff yinjiye mu isi y'imyitozo ngororamubiri ihuriweho, asangira na Bengaluru Tigers muri Super Fight League, agaragaza ubutwari bwe hanze y'urukuta rw'ifeza. Aha ni nyuma y'uko icyamamare John Rambo cyari kimaze gutegura filimi bitaga Rambo, igishushanyo mbonera n'amashusho y'inyuma ya Rambo. Mu gihe cy'ibyishimo n'uburanga, urugendo siko buri gihe ruba rworoshye. Rambo, umushinga watangajwe n'amatsiko menshi, wahuye n'inzitizi nyinshi kuri Tiger Shroff, kandi amaherezo byaje guhagarara, ikimenyetso cy'amatsiko ya Bollywood. Kuva ku bikorwa bya filimi bigoye kugera ku bikorwa bitazibagirana, Tiger Shroff akomeje kuvugurura imipaka, ashyiraho umurage urenze ibisekuru. Urugendo rwe ruracyari rurerure kuko akomeje guhindura imikorere no gutera inkunga abantu babarirwa muri za miliyoni. Tiger Shroff, umukinnyi wa filimi, umuhanga mu gukina imikino ngororangingo, kandi hejuru ya byose ikimenyetso cy'imbaraga mu isi ya Bollywood, iby'umukara bigahinduka umweru. Nimba iyi video wayikunze, wayiha like, kora subscribe kuri uyu muyoboro wa Pactat TV kugira ngo ntihakagire ikiganiro cyacu kigucika. Mwari kumwe na Mr. Pa. Murakoze.